murakaza neza muri kino cyigisho cyacu kindi cya WhatsApp Prof. Muraho neza Walter? Muraho namwe? Mugire umunsi mwiza, umerewe ute? Ndaho bisanzwe? Ukwiriye gukomera kuko ugifite byinshi byo gukora. Nizeye ko Imana izadufasha. Reka dutangire dusenga. Mana yacu, turagushimiye ko utugaruriye hano uyu munsi. Mana, tugiye kuganira ku ngingo zikomeye, ntacyo twakora tutagufite. Dusabye kumurikirwa nawe kandi Mwuka Wera adufashe. Dusabye kandi n'abazakurikira kino cyigisho kugira ngo bose baze gufashwa. Dusabye mu izina rya Yesu, amen. Mu cyigisho cy'ubushize twaganiraga kuri gahunda yo guhindura imikorere y'uburyo umuntu ateye. Ubwo twateguraga icyigisho, Imana yadufashije tugira amakuru y'ingenzi ahagije tubona, tubasha no kuyahuriza hamwe kuko hari icyo yafasha abantu, cyane ko ari ingingo iteje intambara muri benshi. Natwe tumaze kwibazwaho ibibazo bitabarika, kandi abantu barashaka ko tugaragaza aho duhagaze kuri iyi nsanganyamatsiko y'urukingo. Twagerageje kenshi gukikira ingingo y'urukingo n'ikimenyetso, niba hari aho bihuriye. Ntekereza ko igihe kigeze ngo tuvuge kuri iyi ngingo. Biraza gutuma tugira inshuti, ariko kandi hari n'abandi batazigira bongera kuba inshuti zacu kundi. Uko niko bigomba kugenda, nta kundi. Ndumva turi butangirane na video. Ni video iri muri filime y'ibishushanyo yacishijwe kuri Netflix. Biratangaje ubutumwa bashakaga gutambutsa banyuze muri iyo filimi y'ibishushanyo. Biratangaje ibyo bahisha cyangwa se bashaka kwereka abana binyuze muri izo filimi z'ibishushanyo. Biratangaje kubona ukuntu abantu benshi bizera ko ikimenyetso ari ikintu gifatika uzashyirwa ku kiganza cyangwa se mu ruhanga. Aha tuhabona amacenga yo guhanganisha impande ebyiri ziba zashyizweho, aho bamwe batekereza ko ikintu runaka babwiwe ari cyo, maze abandi bakavuga batoya ntabwo ari cyo. Nko muri iyi filimi tubonamo impande ebyiri, uruhande rumwe rushyigikiye ibyo gushyirwaho ikimenyetso, urundi ruhande rurimo kurwanya gushyirwaho icyo kimenyetso, none bose bakaza kuneshwa n'ubu ari gukina nk'intwari muri iyo filime. Reka dutangire tureba iyi filime kugira ngo twerekane ko gahunda nk'izo ziriho, kandi n'ibitekerezo by'abana bato byatangiye gutegurwa. Gusa njya nimbaza niba izi filimi zikorerwa abana bato cyangwa se niba zigenewe abakuru. Reka turebe iyi filime maze turebe aho turi kwerekera. Mu mujyi utuwe cyane hashyizwemo igikoresho cy'agatangaza Smart Mark, ikimenyetso cy'ubwenge. Iki kimenyetso gikora neza kurusha telefone, kiri muri wowe, gituma wishyura udakoresheje amafaranga, wishyura ingendo aricyo ukoresheje, ndetse ukanareberaho video. Amaduka ari ahantu hose mu mujyi, ariko ntukwiriye gucibwa intege no gutonda umurongo. Kuba ufite icyo kimenyetso cy'ubwenge birahagije ngo udatonda umurongo utegereje. Ntabwo nabona uko mbabwira ubwiza bw'uburyo niyumva bitewe n'ikoranabuhanga. Ikimenyetso cy'ubwenge cyazanye gahunda mu mibereho yanjye. Ikiza kurusha ibindi ni uko ikimenyetso cy'ubwenge kigushyirwaho ku buntu. Umujyi wacu turawushimye ku bw'ibyo utugejejeho. 23% by'abaturage bamaze guhabwa ikimenyetso cy'ubwenge. Natwe ubu ni igihe cyacu cyo kugerageza ikoranabuhanga ryacu. Hari ikintu kidasanzwe kiri mu mujyi wa kera, wahozemo akajagari no kutagendera ku murongo. Ndakora ishoboka byose ngo ntume uyu mujyi ujya ku murongo, kandi urushaho kugira gahunda imwe. Iyi myaka yose twamaze dukorera mu bwiru, twihishe inyuma y'ibigo by'ikoranabuhanga, ubu gahunda yamaze gushyirwaho mu mujyi. Nta mwana n'umwe uzongera kugira ubwoba bw'umutekano we kundi. Abaturage nitwe bateze amakiriro yo kubakiza akajagari. Mw'abantu mwe, mukunda ikoranabuhanga rigezweho. Ese mwebwe
ntabwo mwashyizeho ikimenyetso cy'ubwenge, oya twebwe ntacyo twashyizeho. We yita umunyasiyanse. Gushyiraho gahunda y'isi nshya nicyo dushyize imbere. Duha ikimenyetso cy'ubwenge maze utwisunge mu gukura akajagari mu isi, kandi nubyanga turakwica. Sogoku, abandi bari he? Bose bagiye gushyirwaho ikimenyetso gishya. Sogoku, icyo kimenyetso giteye ubwoba. Ibyo bintu ni ibihimbano, ni ibyo kugenzura ibitekerezo by'abantu. Nari mbizi kuva kera. Dufite amasaha 3 kugira ngo tube tugeze ku miryango yacu. Tubasha kubahagarika mbere y'uko bashyirwaho icyo kimenyetso. Bisa nkaho bashyizeho ahantu ho kugenzura abantu. Uku niko bakurikiza gahunda yashyizweho. Aka niko kaga nabateguje kuva na kera kose. Abantu batekereza ko ikimenyetso cy'ubwenge ari ikintu kizatuma batera imbere mu mibereho yabo. Ntibazi bagushijwe mu mutego. Ikimenyetso cy'ubwenge nicyo gituma mugenzura abantu bose bo mu mujyi, niba barashyizeho ikimenyetso cyangwa se batagishyizweho. Ibi bintu bakinnye biratangaje. Ibintu byose barabikinishije. Ikimenyetso, internet ya 4G, ya 5G, no kugaragaza ko hari ahantu hagenzurirwa ibintu byose, kandi bitegereje cyane. Usanga hari ibindi bintu bagiye bakinisha bifite ubundi butumwa bw'abamasoni buhishwe, urebye nka chess n'ibindi. Ibi bakinnye ni ugutegura ibitekerezo by'abantu kwakira ikintu runaka, ariko kandi ku rundi ruhande ni ukujijisha abantu bikabije. Ibi ni ibyitwa Hegelian dialectic. Muri ibi byigisho twize ingingo ivuga ikimenyetso mu buryo bwumvikana kandi inshuro nyinshi. Ikimenyetso cy'inyamaswa ni ikimenyetso cy'ubwami bugereranywa n'inyamaswa, kandi muri Bibiliya usomye imirongo yose ivuga ku nyamaswa nko mu Byashuwe 13 na Daniyeli igice cya 7, ndetse ukabihuza n'iby'abagorozi bose bigishaga, bose bahurizaga ku gusobanura ko inyamaswa ari ubupapa. Igihe ubuprotestani bwakwiraga hirya no hino, kimwe mu bigo byashinzwe kugira ngo birwanya abaprotestani ni abajesuite. Abajesuite rero baje kuzashyiraho icengezamatwara rishya rishingiye kuri Bibiliya ku ngingo ivuga kuri Antikristo. Ntibashaka ko papa yakomeza kugaragara ko ari we Antikristo. Abajesuite rero baje gushingwa kugira ngo basenye abaprotestani n'amahame yabo, maze isi yose bayigarure munsi y'ubutware bw'ubupapa. Ubwo rero amahame ya Bibiliya ndetse n'ubusobanuro bwayo byagombaga kubanza gukurwaho, maze bigasimbuzwa ibindi bibanogeye. Antikristo baramufashe maze bamushyira mu gihe kizaza. None ni gute Bibiliya yavuga ko Antikristo azaza mu gihe kizaza kandi abakristo bazaba batakiriho? Ibyo byose ni ryo iyobokamana ry'abajesuite ryashyizweho kugira ngo basenye ubuprotestani. Uyu munsi hariho intambara ya gikristo. Birakwiye ko tuganira ku ntambara ya mwuka iriho. Gusa igitangaje ni uko intambara ya gikristo iriho ifitanye isano n'intambara y'ibigaragara iriho. Bagomba kugenzura uburyo ukora n'uburyo utekereza. Niba igishushanyo cy'inyamaswa kigomba kuremwa, hagomba gushyirwaho uburyo bwo gukingira ikibaba no guhishira ibyo inyamaswa yakoze. Kandi inyamaswa ari ubutegetsi bwa Roma bwagiye buyobora abantu binyuze mu mahame yayo yo gutegekesha igitugu muri gahunda y'iyobokamana. Muri iki gihe rero hakwiriye kubaho imikorere nk'iyo yahozeho kera. Leta icyo gihe yakoreshwaga kugira ngo ihatire abantu gushyira mu bikorwa amahame ya Roma, kandi abasirikari na polisi barifashishwaga kugira ngo bagenzure ko
abantu bose bari gushyira mu bikorwa gahunda zabaga zashyizweho. Rero ikimenyetso kigomba gushyirwaho. Mu by'ukuri ikibazo nyamukuru gishingiye ku kuramya. Hazabaho intambara ishingiye ku kimenyetso cy'inyamaswa n'ikimenyetso cy'Imana. Iyo wize Bibiliya neza rero, ubu ntabwo tugiye kwiga icyo cyigisho kuko twakize mu buryo busobanutse neza, twasanze ikimenyetso cy'Imana mu buryo bwuzuye ari Isabato. Kubera iki? Kuko aricyo kimenyetso cy'ubutware bw'Imana, nicyo kimenyetso cy'ububasha bwayo bwo kurema, nicyo kimenyetso cy'uko ariyo muremyi wawe. Niyo mpamvu ukwiriye kuyiramya kuko ariyo yaremye isi n'ijuru n'inyanja n'ibirimo byose. Kandi by'ikinyuranyo kuri ibyo, hari ikindi kimenyetso ubupapa bwahinduye Isabato buyishyira ku munsi w'icyumweru. Ni ikibazo gishingiye ku munsi, ariko kirenguriza k'ufite ubutware uwo ari we. Ninde wemera nk'Imana mu mibereho yawe? Kandi abajesuiti bagiye bagira uruhare rukomeye cyane mu guhindura gahunda z'imibereho y'abaturage, mu mpinduramatwara, mu ntambara, mu kwica abantu baciwe ibihanga. Bari intwari mu bwami bwa Papa wa Roma. Ibikorwa byabo biranditswe mu mateka y'isi. Ushaka wayabona ukayasoma, ukareba icyo bahora bagendereye, ukamenya icyo abaperezida batandukanye ba Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse n'abandi bayobozi bose bo ku isi bagiye babavugaho, ugasoma icyo abanditsi b'abaprotestani babavuzeho, ukamenya igihe bifashishaga imbunda ngo barimbure Bibiliya. Icyo bashakaga nta kindi uretse kurandura ijambo ry'Imana mu buryo bwose bushoboka. Iyo niyo nshingano yabo. Iyo ureba uburyo amateka ari kwisubiramo mu isi uyu munsi, ukwiriye kubona ko ari ingenzi kuyakurikira ubyitondeye. Kimwe mu bintu biri kuvugwa cyane ni ikimenyetso, kandi hari abantu bamwe bizera ko iyo uhawe urukingo, icyo gihe ushyirwamo n'akuma kitwa chip, maze icyo gihe ukaba ushyizweho ikimenyetso cy'inyamaswa. Ariko ibyo si byo kimenyetso cy'inyamaswa, kuko ikimenyetso cy'inyamaswa gishingiye ku kuramya, gishingiye ko wemera nk'umutware w'ubuzima bwawe. Gahunda y'urukingo iri kuvugwa cyane muri iyi minsi. Ni bumwe mu buryo bwo kugira ngo ugenzurwe. Gahunda y'urukingo, kubera ko Bibiliya ivuga ko ikimenyetso cy'inyamaswa kizaba ari agahato kugira ngo utemererwa kugura cyangwa kugurisha cyangwa se kugira uburenganzira ku mutungo, kandi ukagira ibintu bimwe na bimwe wakwa. Ikintu cyose gihatira umuntu gukora ikintu adashaka, iteka ntabwo kiba giturutse ku Mana. Ibi bintu rero dukwiriye kubyiga. Iryo ryari itangiriro gusa. Ubu dukwiriye kureba abafite uruhare rukomeye muri ibi nk'uko twabibonye mu byigisho byatambutse. Noneho nyuma yaho tuze kureba ku ngingo y'urukingo. Iyo twavuga ko imeze nk'imodoka itwaye ikintu kizashyirwaho maze kigatuma gahunda yose abantu bari bamenyereye ihinduka. Ni ingenzi cyane rero ko tureba imiterere y'iki twise imodoka. Njyewe ubwanjye nakoze mu nzego z'ubuzima, nabaye porofeseri wigisha ibifitanye isano na siyansi. Mu by'ukuri ntabwo ndi umwarimu wigisha ubumenyabuzima bushingiye ku turemangingo shingiro tutagaragara, ariko mu bigendanye n'isano ishingiye ku myororokere byo ndabizobereye, kuko nigishije iryo somo mu bantu bashaka kuminuza mu cyiciro cya gatatu cya kaminuza. Byashoboka cyane ko icyo kibazo gihari atari cyo abantu benshi babasha gutahura. Turaza kugerageza
gukoresha imvugo yakumvwa na buri wese. Turaza kureba ku mico y'umuntu cyane. Zaburi 139:14, ndagushimira yuko naremwe mu buryo buteye ubwoba butangaza. Imirimo wakoze ni ibitangaza, ibyo umutima wanjye ubizi neza. Navukiye mu muryango w'abantu bazi ibya siyansi, ntabwo bizera irema. Bavuga ko siyansi idashobora kwemera ko abantu baremwe n'Imana. Bavuga ko Imana ikwiriye gutandukanywa na siyansi. Niba wizera irema, ubwo ukwiriye kwizera ko ibintu byose Imana yaremye ari byiza, ndetse byiza cyane. Does he say that? Yes. We go through the days of creation and we are tubwira ko ibintu byose Imana yaremye byari byiza cyane. Good. Very good. Ndetse byiza cyane. Now when you subvert, iyo urwanyije irema maze ukavuga ko abantu bose babayeho kubwihindagurika, ni gute wasobanukirwa ko ibyo Imana yaremye ari byiza niba warakomotse ku dusimba duto? Iyo wizera ihindagurika rero, uba wizera ko nta kintu gihita kibaho ako kanya mu buryo bwuzuye, ahubwo ko ikintu cyose cyuzuye kiboneka kinyuze mu bintu byinshi bigenda bihindagurika kugira ngo bizagere ku bwo bizaba byiza. N'ubu kandi turi beza kuko turi bazima, tubasha gukora, tubasha kuvuga, tubasha kuganira, tubasha kureba, tubasha kumva, byose n'ibitangaza urebye inyoko umuntu ibasha gukora. Tekereza uramutse ushatse kongerera umuntu ubushobozi bwo gukora ibirenze ibyo asanzwe akora, aho niho hakomotse iby'igitekerezo cyo gukora ubwenge karemano AI. Nibwo batekerezaga gushyiraho ikoranabuhanga rishya. Bavuze ko bazongera ubushobozi ubwonko bw'umuntu. Ibuka ibyo babaje Elon Musk bati, ese utekereza ko muri ubwo bwenge bukorano twabasha gushyiramo indimi zose? Yarajijinganyije mu gusubiza, ariko Imana yo irabishoboye kuko yabikoze ku munsi wa Pentecote. Tubasha no gutekereza mu bundi buryo ibyabaye nko ku munara w'i Babeli mu gihe cya Nimrode. Bose bahawe indimi zitandukanye, ari nabyo byabaye ku munsi wa Pentecote. Bibiliya ivuga ko buri wese yumvise mu rurimi rw'iwabo rwa kavukire. Imana rero kuva kera yateguye ubwonko nk'ikintu kibasha kwakira ibintu byinshi cyane, uretse ko icyaha cyaje kugabanya ubwo bushobozi karemano. Ibyo turaza kubigarukaho mu kanya kari buze. Gusa icy'ingenzi muri ibyo byose ni uko twaremwe mu buryo buteye ubwoba kandi butangaje. Twaremwe mu buryo butunganye kandi bwiza cyane. Ese uramutse ufite imyumvire yo kongerera ubushobozi ubwonko bw'umuntu kurusha uko bwaremwe, ubwo wazigera unyurwa no kubona ko turemwe mu buryo bwiza, cyangwa ahubwo binyuze mu kutanyurwa washakisha uburyo wakwangiriza uko twaremwe? Ubwo uzashaka uburyo bwo guhindura uko wari usanzwe utekereza n'uburyo wari usanzwe ukoramo. Ibyo turaza kubivuga ubwo turiwe tugaruka ku rukingo. Ubwo rero niba wizera ko Imana yaremye, cyangwa se ukizera ko wakomotse ku ihindagurika ry'udusimba duto duto, aho ubwaho hahita hatangira kuvuka ukunyuranya. Noneho ubwo abajesuite bahagaze kuri ruhande bw'abemera ihindagurika. Uko niko kuri inyigisho y'abagatulika ku isanzure, yo guturika ku isanzure kugira ngo isi ibeho, yakomotse ku bajesuite mu buryo budashidikanywaho. Iyo urebye nk'uwitwa umuhanga mu gutekereza Teilhard de Chardin, ukareba ukuntu yagiye yigarurira abahanga bakomeye abacengiza inyigisho yo kwizera ihindagurika, nta gushidikanya ubona ko batizera irema na gato. Bavuga ko ibintu byose bikwiriye kurenga urwego biriho, kandi bajya kure bakanavuga ko inyoko muntu ari Imana. Bizera ubuyobozi bushya bw'isi, bakizera ko umuntu ari Imana, kandi n'abagatulika mu by'ukuri bigisha ko umuntu ari Imana, kandi ku bw'ibyo ko umuntu abasha gukora ibihwanye n'ibyo Imana ikora.
we've dealt with it, so we're not going to deal with it. Just giving it as background. You have this philosophy that humanity is basically God. kandi niba wizera ko wakomotse ku dukoko ugatera imbere ukagera ku rwego rwo gukora ibihwanye n'ibyo Imana ikora, ubwo bivuze ko nawe icyo gihe uba wizera ko hari ibyo wandura mu miterere y'ibisanzwe biriho, maze ukumva ko hari undi rwego wabigezaho. Ese si byo? Twarabibonye muri video Morgan Freeman yakoze avuga ku Mana. Yaravuze ngo Imana nyayo indimo ni njyewe ubwanjye kugira ngo mbe uwo nzaba we. Njya ndeba kuri zimwe mu mbuga zikunda kunyuraho inyigisho zidafite ibihamya, bose ubona bigisha ibintu byo guhakana Imana. Bose bigisha ko bahwanye n'Imana, bavuga ko twese tubereyeho guhinduka nk'Imana. N'inyigisho iteye ubwoba, kandi abashyira hanze inyigisho nk'izo bose n'ubigisha bo muri iki gihe cyacu. Ntabwo nigeze nsobanukirwa ibyo ari byo kugeza ubwo nafashe umwanya nkajya kureba ibyo bigisha ibyo ari byo. Bimwe muri byo ni ukuri, ariko iyo bigeze kuri ibi byihindagurika, nubwo bamwe baba bihishe inyuma Bibiliya, ariko ubona baba banavangavanze ibintu ku buryo buteye ubwoba. Baba babivangavanze. Imana niyo yaremye iyi si, kandi Imana niyo yaduhaye umudendezo wo guhitamo, kandi Imana yaturemye mu buryo butunganye ndetse buteye ubwoba. Inyigisho y'abajesuite ni ikinyuranyo cy'ibyo cyane. Inyigisho y'abajesuite ni umwanzi w'Imana mu buryo ubwo ari bwo bwose. Reka noneho tuvuge gato ku bigendanye n'urukingo. Turavuga ku rukingo urwo ari rwo, icyo rubasha gukora, kandi tuvuge no ku bantu baruri inyuma, kuko kubimenya ni ingenzi cyane. Turebe n'inganda ziruri inyuma. Iyo utekereje iby'inkingo ukabifata nk'inzira yo kunyuzwamo uburyo bwo kugenzura abantu nk'uko twabibonye, ndetse ukanabihuza n'ikimenyetso cy'inyamaswa, uba ukwiriye kubanza kwibaza ngo ese ubundi kera ni gute inkingo zakorwaga? Habaga hariho virusi ntoya itera indwara runaka, urugero nk'ibihara cyangwa se polio cyangwa se indi ndwara iyo ari yose. Kugira ngo ukingire iyo ndwara wafataga ya virusi, ariko ugafata iyapfuye cyangwa se virusi yangiritse, maze akaba ariyo utera mu mubiri kugira ngo itagutera iyo ndwara, bityo bigafasha umubiri guhita utegura abasirikare bahagije bo kwirinda indwara imeze nk'iyo yaturuka hanze y'umubiri. Umubiri ubwawo wakoraga abasirikare bashinzwe kurwanya iyo virusi ipfuye yabaga yinjijwe mu mubiri, noneho umubiri ugasohora iyo virusi uyinyujije mu mwijima cyangwa se mu mpyiko. Uko niko umubiri wirwaniriraga. Ibyo ni ibintu wasobanura neza ukoresheje siyanse, kuko umubiri wabaga waramaze kumenyera iyo virusi, bityo ukaba warwanya virusi ishaka kuwinjiramo iturutse hanze yawo. Kandi ubu buryo bwagiye butanga umusaruro cyane, nko ku rukingo rw'ibihara na polio ndetse n'izindi ndwara. Nyuma y'igihe batangiye kuvugurura imikorere y'urukingo, batangira kugira ibindi bintu bagenda barwongeramo. Batangiye kujya bashyiramo utwuma duto twa aluminium ndetse n'ibindi bintu byinshi byagiye byongerwamo mu nkingo, kandi inkingo nyinshi niko zagiye zikorwa nyuma yo kuvumbura ubu buryo. Umubiri w'umuntu busanzwe uremwe mu buryo bwo guhangana n'indwara nyinshi icyarimwe. Ibintu byatangiye guhindura isura no gufata intera. Urukingo ntirwaba rukireberwa mu gufasha abantu gusa mu by'ubuzima, ahubwo rutangira no kureberwa mu kubibyara amafaranga. Ibyo ni ingenzi cyane
kubimenya urukingo rwabaye inzira ibyara amafaranga menshi cyane, kandi ubwoba ni kimwe mu bintu ushobora kwifashisha kugira ngo ubashe kugera ku ntego yo kubona amafaranga menshi binyuze muri ubwo buryo. Mu myaka myinshi yagiye itambuka, abantu benshi bagiye bagaragaza ubu bwoba maze bakavuga ko inkingo zifitanye isano no kubyazwa amafaranga kurusha gukingira indwara. Gusa benshi mu babivuzeho ntabwo bemewe, kandi na videwo zabo zagiye zishyirwa ku ruhande, izindi zikanasibwa. Ariko ikibazo nibaze ni iki? Ese abantu mu byo bavuga hari ukuri kuba kurimo? Hari videwo yigeze gukorwa bavuga ku rukingo rwa autisme. Ni videwo yahise ikurwa kuri interineti mu buryo bwihuse. Reka turebe bimwe mu byayivuzwemo. Ntabwo turi kugaragaza aho duhagaze ku bigendanye n'inkingo, turimo turareba ibivugwa gusa. Wakoze ikiganiro kandi ugaragaza uruhande uhagazeho. Ubushakashatsi bwakozwe bwagaragaje ko mu cyama cya 55 umwana umwe mu bana 500 aba afite autisme. Mu cyama cya 82 umwana umwe mu bana 500, mu cyama cya 94 umwana umwe mu bana 500, mu mwaka wa 2000 umwana umwe mu bana 166, umwana mu mwaka wa 2004 umwana umwe mu bana 150, mu mwaka wa 2009 umwana umwe mu bana 110, mu mwaka wa 2011 umwana umwe muri 68, 2013 umwana umwe muri 5, mwaka wa 2023 umwana umwe mu bana 2 azajya bafite uburwayi. Ibi biteye ubwoba, ese sibyo? Ikiganiro baragikoze, barakirwanyije cyane. Robert De Niro nk'umuntu washoboraga kutemeranya nawe ariko akaba yaragize umwana urwaye indwara, afite imyaka 16, uyu munsi akaba ameze kugeza imyaka 22, ubu aragushyigikiye kandi yiteguye gukora ubuvugizi bwo kuba hari icyakorwa ngo iyi ndwara irwanywe. Abantu bose bakwiriye kumenya ibi. Ubutumwa bugufi wagiye wandikirwa ku mpande z'abakurwanya n'abagushyigikiye ni icyo waba warabashije kwiga ushingiye ku bantu bakubwiye bati Dale uri umusazi kandi uri kwibeshya. Kuki udashaka ibindi wakora kuruta kuvuga ku rukingo ko ari baringa, ko hari ikindi kirwishe inyuma? Uvuga ko ubuzima bw'abana benshi buri gushyirwa mu kaga. Nkora kuri televiziyo, natangiye kujya mbaza abaganga b'inzobere kandi narababwiye nti munyereka aho nibeshya, niteguye gukosora aho nibeshya, kuko nzi ko ibyo ndimo ari ukuri. Munsobanurira aho ufite ikibazo. Ni gute aya makuru yaba arimo kwibeshya? Munyereka aho nafite ukuri, kuko nzi ko nta muntu n'umwe urabasha kugaragaza nk'ibyo ndimo kugaragaza. Ntibashobora kuvuga ko batekanye, uko niko kuri. And I'll be honest, no one has ever actually done that. They cannot say that they're safe. Period. Full stop. End of story. Ntabwo ndi kurwanya urukingo, ndi kurwanya guterwa ibintu bidafite ubuziranenge. Cya kabiri, guterwa ibintu bitanyemerera kuzakurikirana ba nyiri kubikora mu gihe cyose byangiraho ingaruka cyangwa se bikayigira ku mwana wanjye. Ikindi kintu nyamukuru ni uko nzi ko batigeze bakurikiranwa na rimwe kuva mu mwaka wa 1968 ubwo bahaga abakora inkingo ubudahangarwa bwo kudakurikiranwa. Kuri bo nta gihombo na kimwe bafite. Kuki umuntu yatanga amafaranga ku mpamvu idafatika kandi akayatanga ku muti yakoresha adaha uburenganzira bwo kuzakurikirana ba nyiri kuwukora mu gihe we waba umugizeho ingaruka? Urukingo rwa korona ni urukingo tubwirwa ko ari ingenzi cyane kurufata mu gihe cyose ruzaba rumaze kuboneka. Ku giti cyanjye ushobora kuba wumva ko atari ingenzi kurufata, ariko mu gihe urukingo ruje bakarutuzanira batubwira ko tugomba kurufata dushingiye ku byo Fauci cyangwa Gates bavuga, ese ni zihe mpuhwe mudufitiye zo kugira ngo dufate urukingo rwa COVID-19? Ingingo ya autisme nk'uko yigeze igarukwaho na kimwe mu binyamakuru bikomeye, bavuze ko ibya autisme bidafite aho bihuriye n'ibyo turi kunyuramo bya korona. Ariko urebye ukuntu imibare ya autisme yagiye yiyongera, ubona biteye ubwoba. Ariko ku rundi ruhande, abashyigikiye urukingo rwa autisme bo bavuga ko ikibazo kidashingiye ku rukingo abantu bahawe, ahubwo ikibazo gishingiye ahandi. None aho handi ni hehe? Izi ni ingingo z'ingenzi cyane. Ingingo y'inkingo ni ingingo ifite ibintu bikomeye, atari ibishingiye ku rukingo ubwarwo, ahubwo ibyongerwa muri rwo.
nibyo bifite ikibazo. Kandi inkingo zo muri iki gihe cyacu zihabanye cyane inkingo zo mu gihe cyo hambere, nk'uko tubivuze kure mu byigisho biri imbere. Niba abantu muri kino gihe bafite ubwoba bwa autism n'ingaruka igira ku bana banyu, ese baba bafite uburenganzira bwo kwanga urwo rukingo rwa autism? Biratangaje cyane ko ikinyamakuru cyo muri Australia cyitwa Tot News kitubwira ko polisi ishobora kwinjira mu mazu y'abantu itabanje kuba impapuro zibateguza. Hari mu mabwiriza yatanzwe muri kino cyumweru ajyanye n'icyiciro cya 4 cya guma mu rugo, umuyobozi witwa Dan Andrews yavuze ko hari imyanzuro ikarishye ikwiriye gufatirwa abantu bose batubahiriza amabwiriza yo kwirinda icyorezo cya COVID-19. Polisi rero bayishyizemo. None se ubwo byagenda bite muri ayo mabwiriza bongereyemo guhatira abantu gukingirwa? Ese ubwo icyo gihe nabwo polisi yabijyamo? Cyane rwose. Itegeko ryo kwita ku buzima rusange ryo mu mwaka wa 2008 rivuga ko abayobozi bashobora gufunga umuntu batabanje kumuteguza kandi bakinjira mu rugo igihe icyo ari cyo cyose, bagasaka ibintu bagendereye kurengera no kurwanya ingaruka zagera ku buzima rusange bw'abaturage. Ubu tubayeho mu gihe abategetsi bashobora kuza bakinjira mu mudendezo w'amahitamo yawe bwite. Uko niko kuri. Bari kuvuga ko ibi baba bari kubikorera inyungu rusange, common good. Harya iri jambo common good rikomoka he? Ni mu Jesuit. Ntabwo ari muri Australia gusa ibi biri, ahubwo biri no muri New York. Naho batangiye gushyiraho ingamba nk'izo. Reka tubirebe kugira ngo turebe aho turi kugana. Uyu munsi uyu muyobozi yatangaje ko umujyi wa New York agiye kuzengurutsa abasirikare batagendereye guhagarika abanyabyaha nk'abicanyi, ahubwo bagendereye kubuza abagendagenda kugira ngo batagira uduce basura dutandukanye. Nta biganiro mpaka byabanje kubaho. De Blasio niwe waciye iteka. Guhera uyu munsi turatangira gukora ibintu bitamenyerewe mu mujyi wa New York. Ahantu hose hinjira mu mujyi haraba hari abasirikare. Abagenzi bashaka kwinjira mu mujyi bazajya bahabwa amabwiriza y'uko bari bushyirwe mu kato atari ibyo basabwe, ahubwo ko ari itegeko. Bazajya bibutswa ko kwica amategeko yo gushyirwa mu kato ari ukwica amategeko ya leta, kandi ko bazajya babihanirwa mu buryo bukomeye cyane, ku buryo burenze kwishyura $10,000 by'amadolari. Ubwo rero mu minsi mike iri imbere, New York iratangira kwibasira no kutakira neza ababagana. Bazajya bakwandikira ubutumwa bugufi banaguhamagare, kandi tutaba abari mu nzego z'ubuyobozi bazajya baza kukwirebera bo ubwabo. Reka twumve ibyo umugabo Ted Long avuga iby'iyi gahunda. Niwe uyobora ibyo guhamagara no kohereza ubutumwa muri New York. Ejo tuzashyiraho amatsinda yo guhagarika abagenzi kugira ngo tugenzure niba babanje kuzuza urupapuro rwabigenewe. Twamaze guhamagara inshuro zirenga 186 duhamagara abantu bari baturutse ahantu hakekwaga ko ari uburwayi bukabije kurusha ahandi bari kwinjira mu mujyi wa New York, kandi twanoheje ubutumwa bugufi burenga 25 uyu munsi gusa. Kandi mu gihe utitabye telefone yawe, twashyizeho itsinda ry'abantu bagomba kuza gukomanga iwawe. Ubwo birumvikana ko urukingo nibamara kurugira itegeko, ugomba kuzajya werekana icyemezo cy'uko wikingije. Ibi bigendere ku cyenzura abantu. Muri New York tubonye ko ari amabwiriza yashyizweho agendanye na guma mu rugo. Hari ibindi binyamakuru byibajije niba abantu gufata urukingo byaba ari igikorwa cyemewe n'amategeko. Reka tubirebe. Uko turi kujya mbere hashakishwa urukingo rwa virusi ya corona, hari ibibazo byinshi biri kwibazwa. Abantu benshi baribaza niba za guverinoma zitandukanye zahatira abantu gufata urwo rukingo, cyangwa abatazarufata niba batazemerwa kujya ahurira abantu se benshi, cyangwa se bakirukana ku kazi. Ibaze ahantu hose ugiye kwinjira ukwiriye kuzajya werekana icyemeza ko ukingije. Waba ugiye guhaha, gufata indege, cyangwa se ugiye mu kazi, byashoboka ko abantu bazahatirwa kurufata nk'uko bitangazwa n'umwarimu w'amategeko muri kaminuza Santiago de Fox. Leta izagira uruhare rukomeye kugira ngo abantu bafate urukingo. Bashobora gushyirwaho amabwiriza abuza abantu kujya kwiga cyangwa gufata serivisi runaka, yewe bakaba banabura n'akazi mu gihe cyose baba banze gukingirwa. Leta ibasha kandi no gushyira amande cyangwa se abanze kurufata bakaba banashyirwa muri za gereza.
amabwiriza nk'ayo yamaze gushyirwaho mu bihugu bimwe na bimwe mu Bufaransa, gusa muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntabwo arashyirwaho. Bamwe mu bakora mu butabera na za kaminuza babaza abashinzwe ubuzima niba abantu bazemererwa kuba bakoresha uburenganzira bwabo mu gufata cyangwa se kudafata urukingo. Professor Fox avuga ko leta zikwiriye kuzashyiraho amabwiriza adohorera abantu bafite intege nke nk'abatwite, ariko abandi bose bakaba bakingirwa. Kudakingirwa ushingiye ku myemerere yawe iyobokamana ntabwo bikwiriye guhabwa agaciro ku bw'inyungu y'ubuzima rusange. Kandi abahanga mu by'amategeko bavuga ko abantu bafite ubucuruzi bwabo ku giti cyabo bazaba bafite uburenganzira bwo kwirukana abakozi badashaka gufata urwo rukingo. Ibyo biratangaje. Ibyo bintu bavuze ni ibintu bikomeye. Ubu ntabwo kikiri ikibazo gishingiye ku buzima gusa, ahubwo ni ikibazo gishingiye ku mategeko. Ni ingenzi cyane ko tugenzura tukareba ubukana bw'iri tegeko ndetse tukanamenya ushyiraho iri tegeko, kuko niba ari itegeko ubwo bazavuga ko ribereyeho inyungu rusange, common good, kandi abo ni bande? Ibi birarushaho kugenda bitangaza. Kandi nk'uko uriya mwarimu w'amategeko muri kaminuza yabivuze, ntabwo umuntu azakoresha umudendezo we wo guhitamo mu gihe haranirwa inyungu rusange. Hari urubuga rw'abagatolika rwitwa LifeSite, baranditse ngo Trump arashishikariza abasirikare kuzakwirakwiza urukingo rwa korona mu baturage mu buryo bwihuse cyane. Trump yavuze ko hari umujenerali w'umujezuite uri gukurikirana uko urukingo rwakwirakwizwa mu gihe rwaba rwamaze gukorwa. Dufite video ariko byivugira ubwe, ntekereza ko twayireba. Mu gihe hibazwa ku budahangarwa n'ubuziranenge bw'urukingo rwa korona, Perezida Trump yavuze ko ubuyobozi bwe bukurikiranira hafi iby'urukingo. Aha hari ikintu cy'ingenzi cyane dukeneye kuvugaho. When it comes to the coronavirus vaccine. Now, there's something interesting here. Ku ruhande rumwe, nk'uko ujya ukunda kubivugaho, twagiye tubona akana korona ndetse n'abari mu bikorwa byo kwirwanya. Ariko ku rundi ruhande, turamubona ari we uri kwihutisha iby'urukingo, ari kugaragara ku mpande ebyiri. Outside of the swamp, you have Donald Trump. Exactly. He's supposed to drain the swamp where Bill Gates is forming part of it. Yes. And he's the guy that's behind these vaccines. And here he is pushing for vaccines. So he's niwe urimo urashyira imbaraga mu by'urukingo, ari gukina impande ebyiri. Turimo turaganira gusa, ntabwo turi kugaragaza uruhande duhagazemo. Niba rero iyi ndwara igamije inyungu, birumvikana ko uru rukingo ruhatirwa abantu ruzaba ari ikintu kidasanzwe, dukwiriye kurutindaho mu by'umwihariko. Niki mutekereza ku by'urukingo? Ese ni izihe ngamba mufite zo kurukwirakwiza? Urukingo niruboneka tuzifashisha abasirikare bo kurukwirakwiza, kandi bazabikora mu buryo burimo imbaraga. Nubwo abasirikari atari bo bakora inkingo, ariko basanzwe bafite ibindi bakora kandi bivunanye. Hagati aho dufite umujenerali ubishinzwe. Tony, hari icyo waba ushaka kubivugaho? Ibyo uvuga ni byo. Mu gihe urukingo ruzaba rumaze kuboneka, tuzarukwirakwiza kandi mu buryo bwo kurusaranganya ahantu hose, duhereye cyane ku bantu barukeneye kurusha abandi, kandi dufite uburyo tumenyamo abo barukeneye cyane kurusha abandi. SCIP ifatanyije na CDC, Dr. Colin na Dr. Redfield bafatanyije n'urugaga rw'abaganga nibo bazashyiraho umurongo ngenderwaho wo kugira ngo tube twizeye ko urukingo ruri gukwirakwizwa mu buryo bwo gusaranganywa kandi bwizewe. Reka na Francis atubwiraho urugendo rwo gukora urukingo rugeze kuva mu mezi 6 ashize. Ese nicyo watubwira? Nyakubahwa Perezida, biragaragara ko biri kugenda neza. Nabaye umuyobozi mu gihe cy'imyaka
27 nagiye mbona ibintu bitangaje birimo birakorwa mu buzima, ariko uburebye ukuntu abantu bose bari gufatanyiriza hamwe, abashakashatsi, abaterankunga, bose bagamije gushakira hamwe igisubizo, nta n'umwe ugamije gushimwa, biragaragara ko iki ari igikorwa gikwiriye kudushimisha twese, kuko duhanganye n'ikibazo tutigeze duhura nacyo muri iki kinyejana cyacu. Nicyo kibazo gikomeye twahuye nacyo. Ibintu byose byamaze gutegurwa, kubishyira mu bikorwa bizihutishwa cyane. Ibyo nabyo ni ingenzi ko tubivugaho, aho bihurira na siyansi ndetse no mu mibereho rusange. Muri ibi bikorwa Dr. Fauci yabigaragayemo cyane, kandi twavuze iby'ukuntu ari umujesuite. Abantu bamwe baravuga bati ariko ibyo ni uko ari aho yigiye gusa, imyumvire ye ntabwo ifite aho ihuriye no kuba yaragiye mu bajesuite, ariko mu by'ukuri agamije gusoza imigambi y'abajesuite. Kandi turabizi neza ko itorero na leta bigomba gukorera hamwe kugira ngo bibashe kugenzura abantu mu buryo bwuzuye, kandi babashe gushyira mu bikorwa ikimenyetso cy'inyamaswa nyakuri aricyo kigendereye kuramya. Turabibona neza ko uru rukingo ruzahatirwa abantu kandi n'abasirikare bakifashishwa, ariko kandi dukwiriye no gushishikazwa no kumenya abantu bafite uruhare rukomeye muri ibi bikorwa. Ibi ni ingenzi cyane kubisobanukirwa kubw'impamvu y'ubuhanuzi bwa Bibiliya. Ni ingenzi cyane ko twibaza ngo mbese Dr. Fauci yaba ari umuganga usanzwe wigeze gusa kwigira mu mashuri y'abajesuite, cyangwa ni umuntu watwawe n'imyumvire y'abajesuite akaba ari muyobora? Ahari ubanza bishobora kuba bikomeye kurenza uko tubitekereza. Reka turebe. Ishuri ry'abajesuite wagiye kwigaho muri koleji ya Red Cross i Manhattan, ese ni iki bivuze kuri wowe kuba warigishijwe n'abajesuite? Ni amahirwe adasanzwe nagize, kuko iyo bari kukwigisha bahuriza hamwe amasomo y'ubwenge bakayafatanya n'ikinyabupfura cy'uburyo ukwiriye kwitwara nk'umuntu mu nshingano zawe, kandi ukuntu bitangira abandi byangizeho ingaruka ikomeye. Ibyo ntibivuze ko abantu batajya mu bikorwa by'ubuvuzi rusange batutangira abandi, ariko banyigishije ko ikintu cyose ukora uba ukwiriye kugikorera kugira ngo kigire umusaruro mwiza gitanga ku bandi, waba wikorera cyangwa se ukajya mu by'ubuvuzi rusange nk'uko aribyo nagiyemo. Nabigiyeho byinshi bijyanye no kwita ku byo abantu bakeneye, wongeyeho ubumenyi budasanzwe nahavanye. Ese waba wibuka igihe wagiriye icyifuzo cyo kuba dogiteri? Ntekereza ko byari mu mashuri yisumbuye, kuko icyo gihe nabwo nakundaga kwita ku bantu. Ndi umuntu ukunda kwita ku byo abantu bakeneye, by'umwihariko mu byo nigishijwe n'abajesuite ni uko nkwiriye kwita ku bantu. Nagize icyo cyifuzo nkiri muri segonderi, nize imyaka 4 Kigiriki n'indi myaka 4 Kilatini, niga amateka ya kera n'ibindi nk'ibyo, kandi nakomereje amashuri yanjye mu irindi shuri ry'abajesuite ryitwa Holy Cross. Nahigiyemo isomo ryitwa AB Greek Pre-Med course, naho twigiraga ibyo abantu bakeneye tubihuza n'inyurabwenge, ariko kandi tukiga na siyansi y'iby'ubuzima. Kimwe mu byatumye mba dogiteri ni uko nkunda siyansi, nkunda gushakashaka, nkunda ibintu bishya muri siyansi, ariko kandi nkunda n'abantu. Kuri njye ubuvuzi kwari ugushaka aho nahuriza siyansi n'abantu. Ninde ufatiraho urugero? Bamwe muri bo ni abantu ahari twiganye amashuri yisumbuye y'abajesuite. Amashuri y'abajesuite asaba urugendo rurerure cyane kugira ngo uzagere ku rwego rwo kuba umupadiri w'umujesuite. Hambere bagiraga icyiciro cy'ababaga batari abapadiri, bambaraga amakanzu bakajya kwigisha amashuri yisumbuye,
bamwe muri abo rero bangiriye umumaro cyane, n'abigiyeho byinshi, bari abantu beza bazi ubwenge kandi bashoboraga kugutegurira kuzagera ku byo ushaka kugeraho. Ajya akunda no gutanga ibiganiro mu bigo by'amashuri menshi y'abajesuite. Reka turebe indi video twumve icyo arimo arabwira abo banyeshuri. Nagize amahirwe yo kurangiriza amasomo yanjye muri ishuri rya Regis mu 1958. Iteka nkunda kuvuga ko ariho nigiye ibintu by'ingenzi mu buryo butangaje. Ninjijwemo amahame yose ashingiye mu burezi bw'abajesuite. Icy'ingenzi kurusha ibindi ni uko imwe mu migenzo y'abajesuite yagiye inkomeza mu buzima bwanjye ndetse no mu kazi. Ikiyongera kuri ibyo, banyigishije uko ngenzura ibitekerezo byanjye mu buryo buhamye ndetse no kugenzura ibyo mvuga ari byo bimfasha mu byo ntekereza no mu byo nandika ndetse no mu mbwirwaruhame zanjye za buri munsi, by'umwihariko no muri ibi bihe bitoroshye turimo. Ikiyongera kuri ibyo, nize ukuntu abajesuite bita ku butabera no gukorera abandi, kandi ubu nicyo gihe cya buri wese cyo kwita kuri mugenzi we. Rero ndabashimira kubw'intambwe mugezeho yo kurangiza amashuri. Bifuje kugubwa neza muri iki gihe muri kwishimira iyi ntambwe mumaze gutera mu buzima bwanyu. Bifuje ibyiza byose mu myaka igiye kuza. Rero Dr. Fauci mu bigaragara ni umuntu ushikamye mu mahame y'abajesuite, mu nyurabwenge y'abajesuite, mu butabera bushingiye kuri gahunda y'abajesuite y'abagatulika yo kugenzura abantu. Ntabwo dukwiye na rimwe kwibagirwa ni uko abantu bakoresha iriyobokamana bazakora ibishoboka byose mu izina rya Gikristo, berekana ko bitaye ku bantu kugira ngo basohoze imigambi y'ubupapa. In order to further the ends of the papacy. Yes. And this is a very kandi iyi ni ingingo y'ingenzi cyane, kandi yanyigiraho ikibazo gikomeye cyane. Kandi kuva kera iyi ngingo yagiye igaragazwa kenshi ko ari umwanzi w'ubutumwa bwiza. Ikinyamakuru cyitwa National Geographic kiratubwira ko urukingo rwa korona rushobora kuzagirwa itegeko, kandi uku niko bizakorwa. Urukingo rwa korona nirumara kuboneka, uzajya werekana icyemeza ko wakingiwe kugira ngo wemererwe kujya mu biro cyangwa se guhura n'abandi muri siporo cyangwa se kujya muri resitora. Mu yandi magambo, ingingo yo kugura no kugurisha ndetse no gukora ibindi bikorwa byinjiza amafaranga bizaba bikomeye. Kandi nk'uko twabivuze, niba uru rukingo ari nk'imodoka itwaye ikindi kintu kizaza, aricyo gikorwa giheruka cyo kurwanya ubutware bw'Imana, nizera ko ari ingenzi ko tubimenya. Hari abantu benshi bagiye bavuga ko urukingo ruzagirwa itegeko, ese sibyo? Abahanga bavuga ko twinjiye mu gihe kidasanzwe, twinjiye mu isi aho uzajya usabwa kwerekana ko wakingiwe virusi ya korona kugira ngo wemererwe kujya muri siporo, gukoresha inzara, kujya no mu kazi cyangwa se kujya muri gare ya moshi. Uzagorwa n'ubuzima n'ubu udafite urukingo. Gukingira abantu bakuze, guhamagarira abakozi ndetse n'abantu basanzwe kwikingiza ntabwo biri hafi nk'uko bivugwa, nubwo abantu batabyumva. Leta Zunze Ubumwe ndetse n'imijyi bishobora ndetse byigeze bihatira abantu urukingo mu gihe cyashize. Urugero, naho mu mwaka w'1901 Cambridge na Massachusetts zashyize itegeko risaba abaturage bose bafite imyaka irengeje 21 kwikingiza ibihara. Umuntu utarikingizaga yacibwaga amande y'amadolari 5, ariyo ahwanye n'amadolari 150 y'uyu munsi. Muri iki gihe ho bavuze yuko bazajya baca abantu 10,000 by'amadolari. Birumvikana ko ari menshi cyane. Abajyaga kurega mu nkiko baratsindwaga. Birumvikana ko urukiko rutazigera rwumva abazajya kurega. Birumvikana ko bizaba bigoye kuko hazaba harimo n'abasirikare bari kurukwirakwiza. Well, if you're going to get the military involved, and those are hardened soldiers, yes,
What would you expect? Trump yavuze ko bazakoresha abasirikare Exactly. So how much easier? bazitwara bate ku bantu batazarufata. Urugero ni uko umuntu wese ushaka kujya mu ndege agiye i Dubai agendeye mu ndege ya Emirates arabanza akerekana ko yapimishije corona, akaba icyemeza ko yapimishije corona akaba atayifite. Mu gihe urukingo ruzaba rwabonetse, indege zishobora kuzahindura amategeko yazo, noneho ukazajya usabwa kwerekana icyemeza ko ukingije corona kugira ngo ubashe gukomeza urugendo. Ibi byose turi gusoma ni iby'abantu bakeka. Ubu ibintu byose bimaze gushyirwa mu buryo nk'uko twabibonye mu cyiciro cyatambutse, nko gukoresha ibyitwa QR code hagamijwe kurebwa ko udafite corona. Bibasha none gushyirwa mu yindi ntera, umuntu akajya abazwa icyemeza noneho ko yikingiye. Niba udafite icyemeza ko wikingije, ubwo nemerwa kwinjira mu iduka guhaha. Aha hari indi nkuru iri mu kinyamakuru cyitwa RT ivuga kutishingira igihombo. Ibigo bikomeye bicuruza kandi bikanakora imiti biravuga ko bitazirengera ingaruka abantu bazagirwa n'urukingo rwa corona. Ibi ni ibintu bitigeze biba mu mateka. Sintekereza ko no mu gihe bakoraga urukingo rw'ibihara bavuze ibintu bisa bityo mu cyama cya na rimwe. Ubusanzwe iyo urukingo rukugizeho ingaruka uba ushobora kujya kurega ba nyirarwo mu nkiko. Ariko kuri iyi nshuro abakora urukingo ntacyo bazabazwa, bashobora kuzakora ibyo bashaka byose. Ku bw'iyi mpamvu rero ibigo bikora imiti byinshi bishobora kuririra kuri iyi mpamvu bagakora ibyo bashaka cyane, ko bazaba bizeye ko batazakurikiranwa mu gihe hari ibitagenze neza. Ibi rero biratuma nibaza ikibazo kuri urukingo, kandi badashaka kugira icyo bazabazwa. Ubwo si uko ahari bafite impungenge ku bigize urukingo. And the depopulation agenda as we see it on the Georgia Guidestones, cyangwa se bifitanye isano n'amagambo yanditse ku rutare rwa Georgia yuko hari umugambi wo kugabanya abantu ku isi. Umuyobozi mukuru w'ikigo gikora kandi kikanakwirakwiza imiti cyitwa AstraZeneca yahamije ko ikigo cye kidashobora kwishingira ingaruka zose zizatezwa n'urukingo rwa corona. Abazagirwaho ingaruka ntabwo bazagira amategeko abarengera nibajya kurega mu rukiko. Ibi bintu biteye agahinda. Video igiye gukurikira ni video ya komite yiga ku mibereho myiza y'abaturage. Turahabona abadogiteri batandukanye bari gutanga ibitekerezo byabo nk'abahanga mu by'ubuzima, kuko hari benshi bibwira bati tuzakora ibyo tubona ibitangazamakuru bitubwira gusa. Iri rero ni ihuriro ry'abahanga mu by'ubuzima, kandi nabo bafite ibyo batangaza ku byerekeranye n'iyi ngingo y'inkingo. Dukwiriye kwita ku byo aba bantu bavuga, kuko abantu benshi badashyigikiye urukingo bitwa abanzi ba gahunda ya leta, abarwanya siyansi, bakitwa n'andi mazina. Reka tuvuge kuri siyansi. Reka tureke abize siyansi batubwira ibya siyansi. Reka turebe ibyo uyu mugabo atubwira, kuko ntekereza ko abantu bose bakeneye kumenya ibyo avuga, kuko ari ingenzi ko buri wese abimenya. Zimwe mu nkingo ziriho twumva ko zongerwamo aluminium na mercure. Ese mwaba mwaratekereje ku kuba inkingo nk'izo mu gihe zaba zihawe abana bato cyane ko tuzi ko badafite ubudahangarwa bw'umubiri buhagije? Urwo rukingo niruguma mu mubiri wabo cyangwa se mu bwonko, noneho ntiruve mu mubiri wabo nk'uko twabwiwe ko ubusanzwe rugomba kuvamo, ubwo bizagenda bite? Ibyo mwumvise ntabwo bikwiriye kugira uwo biteza ikibazo, kuko aluminium dushyira mu rukingo aba ari nke ku buryo nta kibazo yateza. Kandi iyo aluminium dukoresha mu nkingo itandukanye cyane n'iyi tubona mu bidukikije. Iyi yitwa nanoparticles, kandi izi nanoparticles zituma umubiri urema abasirikare barwanya bakteri na virusi n'ibindi bintu byose byakwangiriza umubiri byaba biri mu rukingo, twebwe tukaba tutabizi. Kandi turabizi ko hari uduce tw'ibigize izo nanoparticles tubasha kwinjira mu bwonko. Ntabwo twigeze tugenzura ngo turebe aho izo aluminium zijya iyo umuntu atewe urukingo, niba zijya mu mubiri cyangwa se niba zijya mu bwonko. Ese ibigize urukingo byaba byinjira mu bwonko? Oya.
nta muntu n'umwe urakorwa ubushakashatsi ngo arebe ko ibigize urukingo bijya mu bwonko. Gusa ubushakashatsi bwakorewe ku nyamaswa zatewe urukingo rurimo ibintu bihwanye n'urukingo ruterwa abana bwagaragaje ko ibigize urukingo byinjira mu bwonko. Ubushakashatsi turabwirengagiza. Hari abakoze ubushakashatsi mu Burayi kuri nanoparticles bagaragaje ko nanoparticles zibasha kuguma mu bwonko bukamara umwaka umwe kuzamura kugera ku myaka 40. Ibyo turi kubona muri iyi minsi ni indwara z'ubwonko ziri kwigaragaza mu bakuze, kandi izo ndwara zirakomoka kuri nanoparticles ziri mu nkingo bagenda bafata. Ntabwo rero twigeze twiga niba izo aluminium dukoresha mu nkingo zigenda zikagera mu bwonko, kandi ntabwo twize niba ziguma mu bwonko iyo zagezemo, ese ubundi zikora iki mu bwonko niba zinageramo koko. Gusa icyo tuzi cyo ni uko urukingo rutuma umuntu abyimba mu mubiri, kandi muri iki gihe 1/2 cy'abana bacu tubona bafite umubyibuho ukabije uhoraho, kandi nta gihe na kimwe twigeze twemererwa kuba twabaza niba inkingo zikomeje kongera umubyibuho gutyo, ese uwo mubyibuho uzagera aho uhinduka umubyibuho karande. Umuntu umwe mu bana 5 afite uburwayi bushingiye ku bintu byahindutse mu bwonko. Umwe mu bana 10 afite ADD AHD, umwe muri 35 afite autism, umwe muri 11 afite asthma, umwe muri 5 bari munsi y'imyaka 5 bafite Seizures. Izi ndwara zose z'ibyorezo umunsi ku munsi ziriyongera, kandi dusanga neza ko virusi zidutera abantu mubiri zirimo adjuvant zibyara ibyitwa molecular mimicry. Bivuga ko umubiri ubona izo virusi nk'izisinziriye, ariko hari uduce twumva tw'izo virusi umubiri usanga duhuye n'uduce tugize umubiri, maze icyo gihe urukingo ruri mu mubiri rukananirwa gutandukanya ibyo rugomba kurwanya ngo bitinjira mu mubiri n'ibyo rugomba kugundira. Ibyo turabizi ko byagenze kuri hepatite B, tubizi ko no ku rukingo rw'ibicurane. Hejuru y'ibyo ariko dukomeza kuvuga ko urukingo rwizwe neza kandi ko nta kibazo rwateza, gusa ibyo ntabwo ari ukuri. Ubwo ni ubuhamya butangaje cyane. Izo nanoparticles ndetse na za aluminium bashyira mu rukingo zirenga urubibi rw'amaraso ajya mu bwonko, maze zigakomeza zijya mu bwonko. Kera nkiri kuri kaminuza ndabyibuka byateje ikibazo gikomeye. Ese amaraso aba menshi mu bwonko yaba ari ikibazo gipfa kwizana giturutse imbere mu muntu, cyangwa n'ingaruka z'ibiturutse hanze y'umubiri biba byawinjijwemo? Yaba ari indwara se ibitera, cyangwa se n'ikindi kibazo? Iki kiganiro mpaka cyagiye gikunda kubaho kugeza n'ubu. Ikibazo nyamukuru abantu bakomeza kwibaza ni uko indwara z'ibyorezo za kera ko zikomeza kwiyongera kandi abantu bari barazikingiwe. Yatanze urugero kuri autism. Yaturutse ku kuba ari indwara iboneka ku muntu umwe mu bantu 5,000, none ubasha kuyisanga ku muntu umwe mu bantu 35. Ibi mu by'ukuri biratangaje cyane. Nicyo cyahindutse cyatumye tuba tugeze ku rwego rw'aho umuntu yangiritse kugeza ubwo mu gihe kiri imbere autism ishobora kuzajya isangwa ku muntu umwe mu bantu 2. Sinzi niba abantu bajya babona ingaruka zazanywe n'indwara ya autism. Ni ibintu biteye ubwoba. Ukuntu umuntu atangira kwitandukanya n'abandi bibasha gukorwa mu buryo bwihuse, cyangwa se bikagenda bibaho buhoro buhoro. Ariko niba wararemwe mu buryo bukomeye kandi bw'igitangaza, kandi ukaba wararemewe guhangana n'ibintu byose byo mu isanzure aho usanzwe uba, ubudahangarwa bw'umubiri wawe buremwe mu buryo bwahangana n'ibyakwangiriza ubuzima byose. None si ubwo turi kwihindura Imana binyuze mu kongera umubiri ibi bintu byose? Ntabwo nakagombye kurwanya urukingo iyo ruza kuba ari vector batera mu mubiri bagendereye ko wabyara ubudahangarwa bwabasha guhangana n'indwara iturutse hanze. Ariko iyo muri urwo rukingo wongeremo ibi bintu byose, kandi siyansi ikaba yagaragaje ko biteje ikibazo, ibi ni ingenzi cyane ko tubyitaho. Birushaho gusa kuba bibi.
aha ni ku rubuga rw'umuryango mpuzamahanga wita ku buzima. Aha bari kuvuga ku rukingo rukora ku turemangingo shingiro tw'umuntu ADN. Ibyo uriya mugabo yavugaga muri video twarebye ni ibintu bongera mu nkingo. Iyo wongereye antigen mu rukingo ukarutera umuntu, umubiri w'umuntu uhita urema ibyitwa antibodies. Iyo virusi yinjiye mu mubiri, abo basirikare bajya kuyirwanya, noneho byombi bigasorwa mu mubiri binyuze mu mwijima. Uko niko gahunda y'ubwirinzi bw'umubiri ikora, kandi ibi byose bibera mu gice cy'amaraso cyitwa plasma. Ariko inkingo nshya ziri gukorwa muri iki gihe zo ntabwo zishingiye kuri iyi gahunda tumaze kubona. Twahisemo gusoma aya magambo kuri urubuga rw'umuryango mpuzamahanga wita ku buzima kugira ngo tubereke ibyo barimo barakora uko bimeze. Urukingo ruba rugizwe na virusi zahinduwe ku buryo mu gihe rutewe umuntu, izo virusi zitabasha kumutera indwara, umubiri kuko uba waramenyereye iyo virusi. Iyo ije iturutse hanze y'umubiri, umubiri utayirwanya ku buryo iyo virusi itabasha gutera indwara umuntu wamaze guterwa urukingo. Ubusanzwe uku niko inkingo zagiye zikorwa kuva na kera, kandi ubu ni uburyo bwumvikana. Ntabwo ndi umuntu urwanya gufata urukingo, ariko iyo bigeze ku nkingo zo muri iki gihe hari ibindi bintu bongeramo nk'uko babyivugiye. Barakomeje barandika ngo mu myaka irenga 100 itambutse urukingo rwagiye rukorwa mu buryo bubiri. Ubwa mbere ni ugukoresha virusi zisinziriye kugira ngo umubiri ubashe kurema abasirikare bo kurwanya virusi uzahura nayo ihwanye n'iyo ngiyo yari isinziriye. Uburyo bwa kabiri ni ugukoresha virusi nzima zigenda ziyongera mu mubiri ariko ntiziwutere indwara, bityo bigatuma umubiri urushaho kongera ubudahangarwa bwawo bwo guhangana n'indwara uko bimeze kose nk'iyo virusi. Bagutera virusi maze umubiri ugahita uzirwanya, ariko ubu bagiye gukora urukingo mu buryo butandukanye n'ibyo. Vuba aha uburyo bushya bwashyizweho bwo gukora inkingo. Aha rero niho bibera ibitangaza. Ni uburyo bwo gutera indi ADN irimo virusi igomba kurwanywa n'abasirikare b'umubiri mu gice cy'amaraso cyitwa plasma. Ubu noneho ni ugutera umuntu ADN, aricyo kintu cyari kiranga umuntu. Rimwe na rimwe bayitera umuntu mu buryo bwa RNA, ADN, cyangwa se RNA ziturutse hanze. Ubusanzwe ntabwo zishobora kwinjira muri nuclear y'umubiri wawe, kuko umubiri wifitemo ubushobozi bwo guhita uzirimbura. Nucleus iremwe mu buryo bw'igitangaza budasanzwe. Uturemangingo shingiro tw'ubuzima bw'umuntu turemwe mu buryo butangaje ku buryo kutwiga byafata umuntu ubuzima bwe bwose ari kwiga imimerere yatwo. Iyo nucleus ifite amarembo ariho imiryango n'ingufuri n'ifunguzo wenda kugira ngo bitwere kubyumva. Ikintu cyose kigiye kwinjiramo rero kirabanza kikanyura muri iyo miryango, ndetse naho gisohoka kinyuze. Noneho molekile nini nk'izo za RNA zivurwa mu gihe umubiri ugiye gukora proteine. Icyo gihe ADN ivubura RNA, maze RNA noneho ikinjira muri membrane, inyuze muri ya marembo yiyagura mu buryo bungana n'igishaka kuyanyuramo kugira ngo abe aricyo cyonyine cyinjiramo nta kindi. Nucleus iremwe mu buryo butandukanye n'ibindi bigize umubiri.
nta kindi kintu rero cyabasha kwinjira muri nuclear kitabanje kunyura muri ya marembo ariho ibyo twakwita nk'abarinzi. Rero iyo baguteye ADN cyangwa se RNA bashaka ko yinjira muri nuclear, baba bagomba gukoresha nanoparticles yo gutwara iyo ADN cyangwa se RNA, kuko bitagenze bityo umubiri wayirimbura ntubashe kwinjiramo. Ubwo rero bisaba kujisha umubiri kugira ngo ubashe kwakira ikintu giturutse hanze. Ubu buryo bushya bufite ibyiza byinshi kurusha uburyo bwa kera. Ubu buryo bwongewemo uturemangingo twa B na T, kandi ni uburyo butuma urukingo ruba ruhamye. Kandi ntabwo hakoreshwa za virusi ziba zisinziriye. Ubwo ntabwo bagutera urugero ruto rw'ibihara kugira ngo umubiri uvubure abasirikare bo kubirwanya. Ni uburyo bwo gukoresha uruhererekane rwa ADN cyangwa se RNA. Nk'igihamya cy'impamvu yo gukoresha urukingo rwa ADN ni uko igeragezwa ryakorewe ku nyamaswa ryagaragaje ko hari ubudahangarwa bw'umubiri bwiyongereye bwo kurwanya indwara z'ibyorezo, harimo virusi y'ibicurane, virusi y'umwijima wa B, virusi ya VIH, virusi ya mugiga, malariya na mycoplasma. Mu igerageza rimwe na rimwe ubwirinzi bw'indwara bwagiye mu nyamaswa bugaragara. Gusa nubwo bimeze bityo, agaciro n'inyungu byo gukoresha urukingo rwa ADN bikwiriye kugenzurwa kuri buri muntu ku giti cye, kandi imikoreshereze yarwo izanyurana bitewe na virusi y'indwara umuntu ashaka gukingirwa n'ubwoko bw'ubwirinzi akeneye kugira ngo abe akingiwe. Bisobanuye ko mu guterwa ADN uba uterwa indi mico, amajene yinjira mu mubiri wawe, muri wowe, maze ikaba kimwe mu bikugize. Mu mico bisobanuye ko uba uri undi muntu utandukanye n'uwo wari usanzwe uri we. Bari kongerera umubiri ubushobozi bwo kuba ari wo noneho ubasha kumenya ibyo ugomba kurwanya ibyo ari byo. Abakora inkingo zikoresha ADN barimo baratera imbere cyane. Inkingo ziri gukorwa ubu ntabwo zikoresha ADN gusa, ahubwo zishyirwamo ibindi byunganira ADN kuba yakwinjira mu turemangingo tw'umubiri. Nk'uko kare nabisobanuraga, uba ukeneye ikimeze nk'imodoka ikigomba gutwara izo ADN. Babisaba ko umubiri waka ubushobozi bwawo kugira ngo ubashe kwemera kwakira ADN ziturutse hanze. Niba ari virusi runaka, iba izajya igenda yihinduranya muri ADN yawe kugeza ubwo izaba umwe nawe. Icyo gihe rero uba uri umuntu wamaze guhindurwa uwundi muntu, genetically modified. Haba hagenderewe selile runaka cyangwa se ibyo byunganira ADN biba bishobora kuvura cyangwa se kuyobora ubudahangarwa bw'umubiri. Mu by'ukuri ntabwo byoroshye gutandukanya urukingo rukoresha ADN n'urukingo rusanzwe. Byinshi mu budahangarwa bw'umubiri buzanwa n'urukingo rwa ADN ntabwo benshi babisobanukirwa. Umubiri wawe uremwe mu buryo bwo kugira ngo ukomeze ube wowe ubwawe. Imico dukomora kubo dukomokaho, amajene, iremwe kugira ngo igumane ubudasa bwawo. Iyo utangiye kwinjiza izindi ADN mu mubiri, hari imisemburo mvuzo iba igomba kumenya ko izo ADN nshya zihwanye n'izisanzwe mu mubiri kugira ngo no mu gihe kizaza uzakomeze kuba umuntu. Mu gihe kizaza birumvikana ko udashaka kuzaba ikindi kintu nk'ishu.
iyo misemburo mvuzo iba igomba kugenzura ikamenya ko iyo ADN ya fotokopi ihwanye neza n'umwimerere w'isanzwe mu mubiri. Haba hari imisemburo mvuzo iba igenda itanga amakuru mu buryo bwihuse muri ADN yawe, ariko kandi hafi aho haba hari nanone indi misemburo mvuzo iba irimo iragenzura ya ADN nshya yinjijwe mu mubiri kugira ngo hataza kugira ikosa na rimwe riza kubaho mu mubiri. Kandi iyo misemburo igenzura iba ari nk'itanu kuzamura, iteka igenda ikurikiye iyo ADN nshya kugira ngo nigenzura igasanga hari ahakozwe ikosa ihite irikosora vuba byihuse. Ubwo niki kiba kiri gukorwa hano iyo uteye urukingo rushya rwa ADN? ni uko uba uri guhatira umubiri kwakira ikintu kitakagombye kuba gihari. Mu budahangarwa bw'umubiri buzanwa n'urukingo rwa ADN ntabwo benshi babisobanukirwa. Aya magambo aratangaje. Iki gihe noneho ni ugukoresha uturemangingo shingiro tugize ubumuntu bwawe kugira ngo urwanye virusi yaba ishaka kwinjira muri wowe. Uko bimeze kose, ubu buryo bwo gukingirwa gutya ntabwo buratinda kuba butarakoreshwa ku bantu. Bimwe mu bitaro byatangiye gukora igerageza ku bantu. Ibi biratangaje, biteye ubwoba. Barashaka ko uru rukingo rwatangira gukoreshwa mu gihe cya vuba cyane, mu gihe kitarenze umwaka. Ese sibyo? Kandi aha turabona ko urukingo rufite aho ruhuriye n'imico yerekeranywa, genetic system, ibasha kugushyirwamo igahinduka umwe nawe. Bisobanuye ko bitazagira ingaruka kuri nyiri guterwa urukingo gusa, ahubwo bizanakomeza no kuba zamukomokaho, kuko niba ibiri muri uru rukingo byinjira bikajya no muri gene, bisobanuye ko uzazihereza n'abazagukomoka. Icyo gihe uzaba uri umuntu uvuguruye. None Imana yakuremye gute? Ni mu buryo butunganye. Ese sibyo? Ese urifuza ko hari umuntu wahindura imiterere y'imico karemano yawe? Oya, nanjye ntabwo nifuza ko gene zanjye zahindurwa, kandi nk'uko bigaragara n'ababikora ubwabo ntabwo basobanukiwe ikizakurikiraho. None nk'uko wa mugabo kare yabivuze, byagenda bite iyo virusi igomba gukangura ubudahangarwa bw'umubiri ubaye uyitewe igasanga mu mubiri ibiyigize bihwanye n'ibisanzwe muri selile zawe? Ese mu gihe abo basirikare baje kurwanya iyo virusi ngo bayifate, ntibashobora no kuba baza bagafata selile zisanzwe mu mubiri wawe? Could it not also bind to certain cells in your body that are actually your own cells? And then you have an autoimmune response. Ese ubwo byagenda bite ibyo bibaye nko ku mwijima wawe, maze bigafungura umwijima wawe? Ubwo icyo gihe uburozi bwose bwabona aho bunyura maze bukinjira mu mubiri. Ntabwo basobanukiwe intumbero ya nyayo ku mubiri. Bari gukina no kwihindura Imana. None kuki bakora ibisa bityo? Abantu bonyine bizera ihindagurika maze bagatekereza ko hari icyo bakongera ku byo Imana yaremye bitunganye, nibo bashobora kugerageza gukora ibisa bitya. Mu myumvire yanjye ndabona bidakwiriye na gato gufata ADN ziturutse ahandi ukazitera mu muntu kugira ngo zihinduke kimwe mu bigize uwo muntu, kandi noneho bigakorwa hakozwe igeragezwa ry'umwaka umwe gusa. Dusubiye inyuma imyaka mike ishize, ubwo nigishaga navuze ku ngingo y'uko beta carotene yakoreshwa abantu birinda kanseri. Abantu bari basanzwe bazi ko iyo ukunda kurya ibyo kurya byinshi bifite ibara rijya gusa umuhondo, uba ufite amahirwe menshi yo kutarwara kanseri. None iki gituma bigira iryo bara? Ni beta carotene. Baravuze bati ubwo turafata iyo beta carotene tuyikure mu biribwa maze tuyishyire mu binini, noneho tujya kubigurisha tuvuga ngo waba ushaka kwirinda kanseri.
ukwiriye gufata urugero rw'imiturunuru rwa beta carotene. Ababivugaga ni FDA bashinzwe imiti. Ntabwo ushobora gukora ibintu gutyo huti keretse wabanje gukora inyigo byibura y'imyaka 8. Baravuze ati reka dukore inyigo. Bakora iyo nyigo ku bantu banywa itabi kuko aribo bafite amahirwe menshi yo kurwara kanseri. That were inclined towards cancer, smokers. And so they took smokers and divided. Barabafashe bagabanyamo amatsinda 2. Hari gukorwa inyigo zikomeye 2 mu isi kuri iyo ngingo. Itsinda rimwe barihaye beta carotene yakuwe mu biribwa, irindi tsinda bariha placebo kugira ngo barebe ko nyuma y'imyaka 8 bazemeza ko koko beta carotene irinda abantu kurwara kanseri. Iyo biza kugenda neza, abafataga beta carotene bari gusanga bafite kanseri nke ugereranyije n'irindi tsinda ry'abanywa itabi bakoresheje placebo. Si byo? Hashize imyaka 4 cyangwa 5 bahagaritse iyo nyigo bakoraga. Kubera iki? Kuko basanze abafataga beta carotene basanze bafite kanseri nyinshi kurusha abafataga placebo, ku buryo bitumvikanaga ku muntu ari wese, kugeza ubwo siyansi yaje kugaragaza ko beta carotene yakuwe mu bimera ikavangwa n'imiti mu gihe ahindurwaga ibinini iba idafite imbaraga nko mu gihe iri mu bimera mu buryo karemano. Kuyikura mu buryo karemano bwayo uba uyitakariza imbaraga. None ubwo ni ubuhe buryo bwiza bwo kurwanya indwara? Ni ukurya neza, kurya ibyo kurya byiza. None kuki basabye gukora igeragezwa ry'imyaka 8? Kubera iki kuri uru rukingo bakwiyeho kubanza gukora inyigo y'igihe kingana gutyo? Kandi tubona nabo ubwabo bavuga ko badasobanukiwe neza imikorere yarwo. Urukingo rwa mbere rwahawe uburenganzira bwo gukoreshwa ni urukoresha ADN zakuwe muri serire z'amabakiteri. Mu gihe kizaza izindi nkingo zishobora kuzakoresha RNA cyangwa se utundi turemangingo tutarebeshwa amaso. Aya mabwiriza yo gukora inkingo zikoresha ADN no kuzigenzura agendereye ko zikoreshwa ku bantu. Aha bari kudusobanurira ubundi buryo bushya bwo gukoramo inkingo. Uko byamera kose bugira ingaruka ku miterere yawe karemano, genetic system. Mu myaka mike ishize uruganda rwa Monsanto rwahinduye imiterere karemano y'ingano batitaye ku mbaraga zirwanya ingaruka zazanywe n'izo ngano zahinduwe. Monsanto ikomeje igerageza ryayo. Abaguzi bigeze barega Monsanto mu nkiko mu gihe cyashize, mu gihe abashyira amategeko baje kubona ingano zivugure mu miterere karemano yazo mu bisigazwa by'ingano karemano zakozwe n'uruganda rukora imbuto rwitwa Monsanto Corporate. Urwo ruganda n'ubundi rukomeje ibikorwa byarwo byo gukora ingano zitari karemano, kandi uruganda ntabwo rwakomeje gukoresha ingano zisanzwe zari zisanzwe zikoreshwa mu gihe cyashize zibasha kwihanganira imiti yica udukoko nk'uko byagaragaye mu mirima y'ingano iri muri Oregon mu kwezi kwa 4. Ahubwo uruganda rwahinduye uburyo ruri gukora ingano zivuguruye zibasha kwihanganira imiti yica ibyatsi, herbicide hamwe n'ibindi bihuru, ukurikije ibyo urwo ruganda rutangaza. Umuvugizi w'uruganda Lee Corey atangaza ko akazi kabo mu ngano ari ugushyira imbaraga mu kongera umusaruro w'ingano, guhindura imiterere yazo, gukora ikoranabuhanga rijyana n'ubuhinzi ndetse no kuzamura ibikorwa by'ubuhinzi ku rundi rwego. None kuki ibi twabizanye muri iki cyigisho? Aya ni amakuru ya kera, ariko abantu benshi bari kurwanya ikoreshwa ry'ingano zahinduwe mu miterere karemano yazo. None ndabaza iki kibazo:
Where is the ese same abarwanya guhindura imiterere karemano y'abantu bo bari hehe? Shouldn't we have the same Ese ntitwagakwiye kuba dufite abarwanya ibisa nk'ibyo mu gihe nk'iki? Now, the ethics of Ikibazo cyo guhindura imiterere karemano irema imico y'umuntu ni ikibazo gikomeye cyane, noneho bikarushaho kuba bibi iyo utanasobanukiwe neza umusaruro uzabivamo. Nk'iyo urebye ku biryo biba byarahinduwe mu miterere karemano yabyo, genetically modified food, usanga ari byo biteza indwara nyinshi na za allergy, kandi bitanavugwaho rumwe. Abantu iteka bakunda kwigereranya n'Imana, bakunda kwibwira ko hari ibyiza bakora birenze ku byo Imana yakoze. Nk'uko wabivuze, ubucurabwenge bukomoka ku bizerindagurika, kuko bibwira ko hari ibyo bahindura ku byo Imana yaremye. Iyo utekereza nk'umuntu wizera ihindagurika, ni uko uba wizera ko wakora nk'ibyo Imana ikora, kandi ukanabihindura uko byari bisanzwe bikorwa. Ikibikurusha byose noneho ni uguhindura imiterere karemano y'igice kinini cy'abantu bose, ari nabyo turi kuvugaho ubu. Iki kibazo cyo gukingirwa rero ntabwo ari ikibazo cyo gukingirwa ngo ugire ubudahangarwa bwo kwirinda indwara. Ku bwanjye ndabona ari ikibazo cy'itegeko umuntu akwiriye guhitamo. Hano hari inkuru yo mu kinyamakuru cyitwa Business Insider, aho Bill Gates atanga umuburo ku isi avuga ko ihindagurika ry'ikirere rigiye kuzaba ribi cyane kurusha icyorezo cyabaye kibi. Ibi ndabona bitangaje ukuntu bava ku kintu kimwe bajya ku kindi. Ese ibi si imyiteguro igana ku kindi kintu? Iteka iyo bavuze ku ihindagurika ry'ikirere, mpita ntekereza Laudato Si. Ese abajesuite ubwo si bo bayanditse nayo? Cyane rwose. Banditse iyi nkuru, kandi ikigenderewe gishaka kuvugwa ni itegeko ry'icyumweru. None niba bageze ku rwego rwo kuba bahatira abantu itegeko rijyaniranye n'ubuzima gusa, nk'uko twabibonye, ibi bijyanye no guhitamo itegeko ugomba kumvira. Hano turabona bavuga ko ihindagurika ry'ikirere rizaba ribi cyane. Bivuga ko nanone hari irindi tegeko tugomba guhabwa ngo turikurikize ku bijyanye n'ihindagurika ry'ikirere. Ubwo hari n'intambwe imwe igomba guterwa. Ese si byo? Gates nanone arimo araburira isi ku bw'akaga k'ihindagurika ry'ikirere kagiye kuzabaho. Bill Gates ari kuvuga ko ihindagurika ry'ikirere rizaba ribi cyane kurusha uko iki cyorezo cyabaye kibi, nk'uko yabitangaje ku rubuga rwa murandasi ku munsi wa gatatu. Yaravuze ati, niba ukeneye gusobanukirwa ibizangirizwa n'ihindagurika ry'ikirere, ukwiriye kubyigira kuri korona, uretse ko byo bizaba biyirusha ububi. Ubuzima bw'abantu n'ubukungu byangirijwe n'iki cyorezo biri hasi cyane ugereranyije n'ibizangizwa n'ihindagurika ry'ikirere, niba utagabanyije carbone isi yose yohereza mu kirere. Uyu mugabo agaragara nk'intiti mu nzego zose. Ni inararibonye mu by'inkingo, ni rwiyemezamirimo, ni inararibonye mu bijyanye na microchip, noneho ubu aragaragara nk'inzobere mu by'ubumenyi bw'ikirere. Ndibaza niba azaba n'intiti ku bijyanye no kuruhuka umunsi w'icyumweru nabwo. Rero imbere yacu tuhafite ibintu bitangaje. Muri make, ese uru rukingo ni urugaragaza amategeko wumvira cyangwa ntaho bihuriye? Reka twumve ibyo inshuti yacu Taka atangaza kuri iyi ngingo. Abantu benshi batekereza ko ibintu byose bizongera gusubira mu buryo nk'uko byahoze nyuma yo guterwa urukingo, nk'uko abayobozi bacu benshi bagiye babitubwira. Umuyobozi wa Georgia aratubwira ko urukingo nirumara kuboneka ruzahinduka itegeko, bitandukanye n'uko byagenze ku nkingo z'izindi ndwara, nubwo zishe abantu benshi, naho yaba ari nka hepatite, HIV, meningite. Twabwiwe ko urukingo rwa korona niruboneka ibintu byose bizasubira mu buryo, gusa nyuma byaje guhindurwa. Ushingiye ku itangazo rishya ryasohowe n'umuryango mpuzamahanga w'ubuzima, baravuga ko urukingo
niyo twarubona ikibazo kitazaba gikemutse, icyorezo ntabwo kizarangira. Ushobora kwemera guterwa urukingo cyangwa se ukabihatirwa, ariko uzakomeza kujya uhagarikwa. Umuryango mpuzamahanga w'ubuzima wavuze ko intego atari ukubona urukingo, ahubwo intego ari ugushyira abantu kuri gahunda. Baravuze ngo ntabwo ibintu bizigera byongera gusubira uko byahoze, byavuzwe n'umuyobozi w'umuryango mpuzamahanga w'ubuzima Dr. Tedros. Mu bigaragara corona ntabwo ari ikibazo kiri mu nzego z'ubuzima nk'uko Tedros abivuga, ahubwo ni ikibazo kigendera ihindaguka ry'ikirere, nubwo bibasha kubatangaza kubyumva. Yaravuze ati icyorezo cya corona cyaduhaye gahunda nshya yo gukoresha imbaraga yo guhangana n'ihindaguka ry'ikirere. Bill Gates nawe yageze igihe arabyemera nubwo byabanje kumugora. Mu ntangiriro z'uku kwezi Gates yanditse ku rubuga bwite, nubwo abenshi mutashoboye kubisoma, ko hari amasomo corona yatwigishije, kandi ko icyo bigomba kudusaba cyose tugomba kugikora kugira ngo tugabanye ubushyuhe ku isi. Ku bantu badakoresha za miliyari zabo ngo bavuge ryijyane, ibi birashobora kudutera urujijo. Coronavirus ihuriye he n'ihindagurika ry'ikirere? Wakeka ko Ubushinwa buteza byombi, gusa ibyo si byo, kuko Dr. Tedros na Bill Gates bombi bubaha Ubushinwa. Nta gihe na kimwe ushobora kumva bavuga nabi leta y'Ubushinwa. Ku bw'ibyo Ubushinwa si cyo kibazo. Kuri Tedros na Bill Gates, icyorezo n'ihindagurika ry'ikirere bifite ikintu bigendereye. Byombi bigendereye gushyiraho gahunda yo kugenzura abantu. Byombi ni akaga kugarije isi kandi katabasha kubonerwa igisubizo gihamye. Byombi bibasha gutuma abaturage bo hasi bumvira amategeko bahabwa bitabasabye kugenda kuri demokarasi. Ni gute umuntu usanzwe yabasha gutanga integuza ku ihindagurika ry'ikirere? Niba wizera ko carbone yoherezwa mu kirere ibasha kucyangiriza nk'uko babivuga, wenda bari no mu kuri. Ubwo icyo gihe hakurikiranwa abohereza iyo carbone nyinshi mu kirere, bakabazwa impamvu kibungukira mu gukora ibikorwa byangiza isi. Ese abakire bakora ibijyanye n'ikoranabuhanga n'uruhe ruhare bafite muri carbone yoherezwa mu kirere? Ubundi ibi ni byo bibazo umuntu wese yari akwiye kwibaza. Uramutse wibaje ibibazo nk'ibyo, waza kugera ku mwanzuro wo kubona ko abakire nka Bloomberg ari bo bahindanyije isi kubwo kwangiza ikirere. Indege ze ubwazo zohereza carbone iruta iyoherezwa n'ibihugu bya Afurika, ariko ikibabaje ni uko nta muntu n'umwe ujya amuvuga nabi agaragaza ko ateje ikibazo, ahubwo ari mu bayobozi bari kurwanya ihindagurika ry'ikirere. Hari andi makuru mudashobora gupfa kubona kuri televiziyo. Mu gihe kitageze ku kwezi, ikigo gishinzwe kurwanya indwara z'ibyorezo CDC muri Atlanta, nicyo kigo cya mbere cy'ubuzima gifashwa na leta, cyasohoye amabwiriza ajyanye n'uburyo abantu bakwirinda ikwirakwizwa ry'iki cyorezo. Muri ayo mabwiriza bagaragaje ko abashakashatsi bavuze ko agapfukamunwa katarinda umuntu coronavirus na rimwe, nta na rimwe. Mu gihe abayobozi bashinzwe ubuzima bafatanyiriza hamwe mu gukurikirana ikwirakwira ry'icyorezo, CDC yababwiye ko badakwiriye kwita ku bantu bambara agapfukamunwa cyangwa se batakambara, kuko bazi ko kwambara agapfukamunwa cyangwa kutakambara ntaho bihuriye no gukwirakwiza icyorezo. Kugeza ubu nta gihamya barabona cyemeza ko agapfukamunwa katurinda icyorezo cya coronavirus. Uwo ni umwanzuro CDC yagezeho, ntabwo ari amagambo Trump yanditse kuri Twitter ye. CDC niyo yabyandikiye leta. Bisa naho hari ikintu gihishwe kirimo aho. Kubera iki ibyo batabyanditse ku rupapuro rubanza rw'ikinyamakuru cya New York Times? Kubera iki ibinyamakuru byose byo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziri kwirengagiza ayo makuru? Agapfukamunwa ubu kandi itegeko ahantu hose, kandi Joe Biden yavuze ko natorwa uzajya wambara agapfukamunwa uri wenyine ugiye hanze. Ese ni biki biri kuba? Ni ugutera abantu ubwoba, kuko iyo ufite ubwoba ibyo bagutegetse byose urabyemera, kandi hagenderewe gutegurwa ahazaza h'inyokomuntu. Uko urushaho gufungiranwa iwawe n'abawe niko barushaho kugira imbaraga zo kugenzura. Bafite icyo bagamije, yego rwose. Ntekereza ko barimo baragana ku kaga kazaba gakomeye kurusha akariho ubu, kandi abantu babyizere cyangwa ntibabyizere, hari iyobokamana ryihishe inyuma y'ibi byose biri gukorwa. Kandi turi mu ntambara iri hagati y'Imana n'abanzi bayo.
hagati aho umuyobozi w'abajesuite aba yitwa generali, bisobanuye ko aba ari umwe mu bagize ingabo. Ndatekereza ko waza gushyiraho ibyigisho bivuga kuva ikirere ujya i Malta kugira ngo abantu basobanukirwe uko umujenerali akora. Reka turebe ibyo igitangazamakuru cy'abagatulika kirimo kiratubwira kuri iyi ngingo. Iki ni ikinyamakuru cyitwa Osservatore Romano cyo ku itariki ya 10 z'ukwezi kwa karindwi 2020, baranditse ngo umushinga wo gushyiraho isi nshya, mu gihe uzi aho ujya kujyayo birakorohera. Ayo ni amagambo yavuzwe na Muhammad Yunus, umucungamutungo wahawe igikombe cy'amahoro umwaka wa 2016. Afite ibitekerezo byahuranyije bijyanye n'icyo wakora mu isi yamaze guhindurwa na corona virus. Buri muntu wese agomba kwirinda ndetse no kurinda isi yose ko yakwangirizwa na virusi binyuze mu gukingirwa urukingo ruzitwa icyiza rusange, Global Common Good. Ni bande bahanze iryo jambo Common Good? N'abajesuite nibo baryungukiramo iyo rikoreshejwe. Muri make, isi igiye kugirwa nshya bitandukanye n'uko yahoze. Ndanezerewe cyane kubona Papa Francis abona ibintu nk'uko nanjye bibona. Gusubira inyuma mu isi twari dusanzweho cyaba ari igikorwa cy'ubugwari cyane, kuko isi tuvuyemo yari isi itakira abantu neza. Ibihugu byari bikungahaye cyane ni ibihugu bya Giprotestani. Umutungo wabwo wagombaga gushyirwa hasi. Iyo si yuzuwemo ubutunzi n'umudendezo yagombaga kubanza gusenywa, maze ukabuzwa umudendezo wawe kuko bashaka kukugenzura nk'uko byari bimeze mu gihe cy'umwijima. Biratangaje. Aravuga ko iyi si twari dusanzwemo yari nziza kugeza ubwo batangiye kuyangiza barema imidugararo n'imyigaragambyo, kuko hejuru ya byose Ordo Abkao nicyo bahagarariye. Yari isi yari igiye kurimburwa n'ihindagurika ry'ikirere. Birumvikana ko uyu mugabo yagombaga kuvuga ibisa bityo, kuko iyo ariyo turufu yabo no kwikungazaho umutungo. Ese ibi bihuriye n'ihindagurika ry'ikirere? N'ubwenge karemano bwari busigaye butuma abantu babura akazi. Aho twari tugeze ni habi, kuko twari dusigaje imyaka mike yose isi yose ikarimbuka. Ushingiye ku buryo ikirere gihindagurika, urabona ko isi isigaje igihe gito abantu bakaba batakibasha kuyituraho. Ntekereza ko Satani azi ko igihe cye gisohoye, kandi ku bw'ibyo akwiriye kwihutisha imigambi ye. None ni bande bamurakaza? Ni abantu b'Imana bumvira amategeko yayo. Ni abitondera amategeko y'Imana kandi bakagira guhamya kwa Yesu. Abandi bavuga ko bizera Yesu, bakizera ijambo rye, ariko mu by'ukuri ntabwo babyizera. Urebye ku kwikungahaza ku bukungu, ubona ari nk'igisasu cyiteguye guturika, yaba ari mu nzego za politiki no mu baturage ku bw'umujinya. Kandi uko niko byari binameze no mu bijyanye n'ubwenge bw'ubukorano, kuko abantu bari bagiye kuzabura akazi. Iyo ntabwo ari isi dushaka gusubiramo. Urebye coronavirusi, usanga yarakoze akazi keza, gusa tutirengagije ko yanangirije byinshi ku isi. Ariko kandi yanatugiriye neza, kuko yahagaritse amamashini yaragiye guhagarika ubuzima ku isi. Biratangaje cyane. Reka twe kujya mu by'indwara ko yaba yarateguwe cyangwa se ko ari indwara y'ukuri, gusa ikigenderewe cyo turagisobanukiwe neza. Dusoreze kuri isomo ryo mu rwambere rw'Abakorinto 3:16-17. Haravuga ngo ntimuzi yuko muri urusengero rw'Imana, kandi ko umwuka w'Imana aba muri mwe. Umuntu utsemba urusengero rw'Imana, Imana izamutsemba, kuko urusengero rw'Imana ari urwera, kandi urwo rusengero ni mwe. Ese ubu urukingo ni ikibazo kijyanye n'amategeko?
niba noneho ubasha no guhindurwa mu mico karemano yawe, ibi ntabwo ari umugambi w'Imana, kandi nizera ko vuba bidatinze Imana izatabara. Nyuma yaho nibwo tuzabona ukurimbuka kutigeze kubaho. Mu cyigisho cyacu gikurikira tuzareba noneho ikibazo nyamukuru, ari nacyo kibazo giheruka, aricyo gishingiye ku kuramya. Tuzaganira ku bihe uko bizakurikirana kugeza kugaruka kwa Kristo, na nyuma yo kugaruka kwa Kristo, ndetse n'uko bizamera ubwo isi n'ibirimo byose bimaze guhindurwa bishya. Buri wese akwiriye gufata icyemezo. Uko umuntu agenda afata ibyemezo bito bito, niko bimuganisha no gufata icyemezo gikomeye. Imana idufashe gufata icyemezo gikwiriye gihwanye n'ijambo ryayo. Ese twasenga? Yego. Data udukunda uri mu ijuru, mu gihe abantu bari kwibwira ko bashobora gukora nk'ibyo Imana ikora, igihe kirageze kugira ngo Imana itabare, kuko yaremye ijuru n'isi n'ibirimo byose, ikabirema ari byiza cyane. Nizera ko ariko byari bimeze mbere y'uko isi irimburwa n'umwuzure. Nizeye ko natwe ari urwego tugezeho. Icyo dusigaranye gusa ni ugufata icyemezo gikwiriye, gushingira ku kumvira amategeko dusanga mu ijambo ry'Imana. Dufashe kugira ngo tubashe gufata icyemezo gikwiriye, kugira ngo uzasange duhagaze mu mwanya ukwiriye. Tubisenze mu izina rya Yesu, amen.